ikinamico. Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho uyu munsi itore ndamutsa ry'arabiye ryabateguriye umukino witwa n'urwandiko wanditswe na kubw'Imana Serafine unonosorwa n'itorero ndamutsa ubukungu n'ubukene birasa kuko umuntu atabasha kwiha byose akeneye ikiruta byose n'ukunyurwa n'ibyo ufite burya kutanyurwa biteranya inshuti bigateranya abavandimwe abana n'ababyeyi byose ngo turashaka kuba bakungu bisi twibagije ko bishira ariko se bigenda bite ngo umubyeyi aharire n'umwana ari wowe se wahitamye iki wakora iki waharira umwana wakwikunda wabigenza ute koko dukurikira umukino ayiwe Ese wasinziriye hanze hamwana wa? Mama iki mama? Ibi ni ibiki bibaye? Ngo haguruka ujye mu nzu rya metrishi. Koko wasinziriye ku gasozi? Ahubwo subona isanga api mama. Biko. Bana we. Telefone yanjye sinzi naho nayisize rwose. Nasanze aka gasambi hano nkirambika ngo ngutegereje. Sinamenye agatotsi kantwariye rwose pe. Duruni saa cyenda z'amanywa tubishimye. Ariko rero jya mu nzu rya musinzi ndabona unaniwe cyane mwana wa. Wapi nibishoboka mama? Nibishoboka rwose. Kubera iki? Umva. Uyu munsi mahirwe yambwiye ko ataha kare. Ngiye kwitegura rero ngiye kukiraka cyane njye. Ariko se mwana wanjye uzakora amanywa nijoro kugeza ryari? Kugeza ngukuye muri aka karuru urimo mama. Humura ntiwabyaye imbwa nk'uko nkundwa akazi hori bigucyurira. Ndabizi ntacyo udakora ngo nyiteho mwana wanjye. Ariko nawe ugomba kwiyubaka n'uburebe ukomeza urananiwe bigaragara. None ngo ugiye kukiraka cyane ijoro. Ngomba kugikora mama. Mwana wanjye ukora urugendo rurerure utaha hano. Kandi wakagombye kuba hafi y'akazi. Nta kundi byagenda. Wa ndetse nawe ukiyitaho kuba nta gipfuye mwana wa. Mama, ntarakuvuza ngo uhaguruke muri iryo gare. Ntarakubakira inzu. Sinzaryama ngo nsinzire n'iyi na rimwe. None ugiye kuvuga ko utazashaka nk'abandi tuyishimye. Mwana wanjye rwose. Kuseka se ubugize imyaka ingahe mwana? Sindi muto. Ariko nanone si nkuze cyane mama. Ba mahirwe bavuga ntimwabyirukanye. Ntimungana ntimwiganye. Uwo babyaye kangahe? Ntabyaye gatatu? Mama. Ibyo bireke ndakuza ubwo bitangiye ugiye kurira. Mwana wanjye ndakuvuna. Nakubereye umuziko kubera inkenya y'impanuka yangize itya. Igatuma nkubita nta mu bitaro kuko nari imyaka yari ibaye myinshi sinamurenganye. Mama, rwose nanga iyo utangiye kuvuga uriya mugabo gito. Akaba ari n'umubyeyi gito. Iyo mpuye nawe mu gitondo umunsi wanjye wose upfuye. Rwose. Ntukamurenganye mwana wanjye. Namurenganye se. Imyaka ibi yahanyanyaje naho yari ihanganye. Kandi nawe siwe n'intege nke za muntu. Uriya mugore nawe uramuzi. Yaramwigombye kugeza amwigonde. Ariko mama, ku buryo yari kuguta agasanga undi mugore koko. Niyongere no kureba inyuma. Ku buryo wari kumara imyaka itandatu mu bitaro atarahagaruka. Oya, oya, oya mama. Ntukamuvugire rwose. Ntukamuvugire. Ndakubujije. Mwana wanjye naramubabariye kuko nawe siwe n'isi. Icyo nsaba Imana ni ukukugira neza mwana wanjye. Ukagira icyo ugeraho mu buzima. Ndabyumva. Kandi yambwiye ko yagarutse kenshi bene wacu bakamwirukana. Kuko bari bazi ko yashatse undi mugore. Sinamurenganya rero. Mama, sinzabura kugira icyo. Kandi nzakigeraho mbikesheje amaboko yanjye. Nzakubakira inzu nziza abantu bose bajye batambuka babanje guhagarara bayirebe bavuge bati. Muri iki cyaro ninde wahubatse inzu nziza gutya? Urumva? Ubundi bagasubizwa bati. Nituyishimire wayubakiye umubyeyi we Mukamurenzi bo ni Frida rwose. Tugire twisekere wadi. Uteye uturuka he wowe? Urashaka iki hano nyina Safa? Nje kugutumira nyina nta. Ngomba mu wanjye ni? Uyu mubyeyi mwihorere mwana wanjye. Inkiro ze ndazimenyere. Oya, oya reka reka reka. Kandi se wangiza atya, nyine ndi nyina ntabwa. Akaba nyira nkundwa akazi.
Niko se nguje kudutumira mu biki none. Ubiro ari by'umukobwa wanje divine nyina neza. Ngo ngo iki? Azarangiza amashuri azambara yakanzu n'ingofero. Arewe, arewe. Ese nibyo. Yewe. Narengize ngo nuko mushyingira nibura. Ibyo bizaza ye mwana. Ah, yabanje kwiga. Ego ye. Mukamure. Uzazure umwambyesheje nkubitishema. Ivugire ibyo ushaka. Ureko mu mungu utonzwe no kwirwa mu mugi aharura imihanda mu mitwe y'abantu. Utekenya safa. Umva, ndavuze ngo tuvire mu rugo mama TV. Nubundi cyangenzaga kwa ruko batumira muzaze cyangwa mwirorere. Arewe. Saga rero arakaye kuko mbuzo kuri. Umunsi muzaje mu mugi ya mukecu. Yego. Nakona nibagiye ko nta maguru fita hakugeze. Aza gukora. Ivugire ibyo ushaka mu handi. Wasanga kubeshya kandi ko afite akazi keza. Byahe byo kajya. Yirwa harura imihanda mu mitwe y'abantu. Simbyumva ariko ngo Wararura imihanda mu mitwe y'abantu. Mwihorere mama, mureke rwose. Akazi nkora ko kogosha niko ashaka gusebya. Kandi cyangombwa nuko kadutunze. Urumva neza? Ese akazi kawe niko ashaka gusebya? Abonye akazi ntugase. Ikirahusha ikiraho nukuri awi uzi kwimitsi yakubanye burundu ariko se watsikiriye hehe wahora ni igikono nzotsa mu rugo ngiye muri sport fari naratsikiye byumvira mu mutwe none se kutere kwa muganga Teddy ubona umukozi wawe azakomeza kugukanda kugeza n'ibyari n'uzo ukuntu ninya kwa muganga koko fari garukira hotel garuka rwose ndabizi ubwo wibutse umugabo wawe n'umuhungu wawe sibwo mba mwibutse Farida we maramwibuka rukabura ndekwe wanjye uzumva ko ubuzima bugomba gukomeza rya RCTD uwo imyaka niba ya 25 koko niko bimeze 25 yashize ariko mu mutima wanjye ni nk'ejo hashize Farida we nubwo wakoze ukamfasha Samantha uwahora akabatuje ariko njyewe sindibabarira Teddy umugabo wawe n'umwana wawe bombi warabakunda rwose pe ntiwari ugambiriye kubavutsa ubuzima yega nawe uretse imana habaye iriya manuka baraguhitanye iyo abantu batagufata si ubuhowe koko ngo bagukomeze ubuhowe buriho n'ubu sindumva uko byagenze Fari murambaze imana ngo kuki kuki atari njye wagiye koko kuki yaretse biriya bikaba koko none si yo mugenda mwese Samantha ariko wabaye wande koko ubona ntacyo maze se koko wagombaga gusigara nshuti yanjye kugira ngo urere umukobwa wawe byari kuruti yo ngenda Farida we ugenda ujya hehese icyo nshaka kugeza ubuntu uko yuka kuri umuntu Teddy uri umuntu icyo ushaka kuvuga nacyo mvise Fari nacyo mvise mbabarira uceceke nshuti yanjye ndabizi ko ndi umuntu uri umuntu nyine bimenye imwe na rimwe numva ndambiwe kwipfumbata ariko nyine oya wikwimye uzatahura uvuge Teddy none se mu mubiri wawe ntujya wumva nyine ugira utya ngo wumve hari ukuntu nyine bigenze ariko ubwo ntiwasaze Fari urumva ibintu bumbaza muzwe n'iki se sindi umuntu umubiri ntubura kubaza umuntu ibyo adafite akihangana da nuko rero ukwiye kwemerwa kundwa kwiye kwemerwa kundwa rwose Teddy Farida rero ndabitekereza n'ukuri hanyuma se wamara ari nuko numva ngize agahinda kubera ukuntu ntacyo mbuze ariko nkaba numva mu mutima wanjye nijimye kubera ko uri umuntu mba hafi utari wowe nyine birumvikana nanone wambere kwa nkunda ngo abari unkanda navunitse nk'uku nguku n'ibindi nawe ariko nyine kwihagararaho sha umva Teddy umva ngiri nawe sibyo gera kandi ko njya nkubwira ibintu nkabona ntubyumva ariko nokuri do hari umuntu herutse kumbwira ko agukunze kuri utagisinzira kubera wo iki nokuri kw'Imana uwo muntu nizere ko atari uwonyetse Fari nange iyo mbonye azinduka nyandikira ese waranditse neza warose neza ambaza ibyo naroze kubera iki ko ngiye ntaramubaza ibyo yarose ngaha nyumvira nokuri kw'Imana erego umuntu yarashize Imana biramureba kandi abashaka hahera ngo akuganirize ese ubwo wari umwana ku buryo nyine udahita ubona igikene mama Teddy fatiraho kuko afite icyitwa ifaranga n'irindi by'ubusa muri uyu mujyi wacu niwe mucuruzi ufite business ikomeye ko Fari uburare bugasanga njyewe Teresa
icyo nyine yari amafaranga amafaranga mwibutsuwo ndi we ndi umugore wa Rukabura ndi kwi ndabizi rwose nubwo yagiye bwose yasize ibikorwa inzu yansi igiye Teddy House yinjiza menshi cyane saro zanye n'ubucuruzi bwanjye bw'amavuta yo kwisiga bikinjiza ndi jyewe umukoresha ufite abakozi barenga 46 mbariyemo na batatu bakora mu rugo rwanjye urumva nakururwa n'amafaranga eriganda bizi rwose kubirebana n'amafaranga nta kibazo nakimwe bifite none ariko hari icyo amafaranga atagura Teddy Nshuti yanjye icyo nta kindi ni urukundo n'umunezero nakubwiraga niyo ngira ngo umve ko atagukurikiyeho amafaranga ahubwo yakwikundi najya n'inkunduzi uriya rwose ntitwahuza wabona yaza agashaka kuntegeka kandi wahongeze nkeneye umuntu nkunda akambwira amagambo meza akanezeza uko mbishaka tugasohoka tukabyina nkishima untegeka si mukeneye Shawa muhaya mahirwe mukisungana mwandiko mukuze mukinezererwa ku buzima ari bugufi kubutse kucyumva ko yazaje kugutegeka ibigabo nka birinda biziti sinja ko mfungurira umutima wanjye ngo kabiri na rimwe tunaniranwe maze mbabari urumva narababaye bihagije mbura Rukabura ndiko wanjye ahubwo we tangira umushoferi umushoferi yego fari nkeneye umushoferi umwaye muri iyi minsi meze gutya Hanyuma se wagumye hamwe ukabanza ugakira arewe ubwo we wagiye ko ntashobora kumara kabiri ntageze mu iduka ryanjye cyangwa muri saro zose ujye kureba uko abakozi bakora koko fari ariko rero Teddy nawe urakabya pe umuntu ufite manager ubwo ntiyaguha raporo ariko ntujye ku kazi umeze gutya koko imari yanjye di ok ndabona unyobereyemo ijisho reka nemere ibyo ushaka mama we ndakubera umushoferi muri iyi minsi nzajya nkunyuraho ngo utware reka reka wapi ntitwahuza amasaha y'akazi ndashaka uwo nigengaho mpemba amuhamagara n'igihe mbishakiye ariko uzi ko hari akantu nibutse we nibutse iki amamvu yo gushakira kure cyangwa ushaka umushoferi uhemba nyamara hari umukwaferi wawe nabonye uzi imodoka iki niko bimeze yewe hari umunsi nasohotse mu kazi nakije imodoka yanjye yanga kwaka niko gutega taxi voiture ngiye kubona mboni twawe n'umusore ugukorera ndatangara nyine ndamubaza niba atakigukorera niko kumbwira ko ku manywa yirirwa muri Teddy Salon nimugoroba akaroba akatwara taxi voiture kuko akeneye amafaranga witwa ndetse ko ntajya mbibuka hose ubyaho ndibuka izina rye ra ntazawe ntago mwibuka ariko ko namwishyuye nkoresheje telefone ndi burewe message ndakubwira hakibye tubereke twigarukire nyine kubyo twavugaga Teddy nyine umuntu ambwira ko yagukunze nzamubwire ngo iki hakubwo wowe ntukumbuye waretse kunkumbuza sha Farida kuzi ko utari bunize ubwo nutuma ndararwa ntambi birakumarira iki Uhindura ararwa ntambise kubera iki? Nkurikije uko yagupfiriye ariko uzi ko ubu n'ubu ngubu aka kanya. Umuhamagaye uti ndagushaka. Yahita aza kandi akarara ukarara unameze neza. Umva. Mbabarira cyane rwose Fari. Nyitondesha. Yego ndakumbuye. Ariko nanone singomba guhubuka. Arewe. Wa mugore we ushobora kureka nkisinzira kuko utaransubiza ntuje gusinzire nkubi sisanura ubiki uravuze ngo ndishyano bishyano se n'iyo umaze imyaka ingahe nicaye mu kagare ntacyo mbasha gukora ngaburirwa nk'icyana kinyuma umva na nabi ari umugabo urese ariko ibyo yeza mu mirima y'umugabo wanjye umugabo mu buto bwariko niko Uri buga ku imirima yingisha yayihawe na leta dutandukana urabyibuka Ibyo nibyo ndambiwe nkubito we uko mbyutsinyibutsa ko ntari umugore w'isezerano nkaho hari ryo mugifitanye uko bwije ngo sindi umugore w'isezerano aho nyuze hose ngo sindi umugore w'isezerano ibyo bintu ndabirambiwe Sikusete Nimwe birambirwa ziyahure nyaza fa Ziyahure Nubwo twatandukanye mu mategeko ariko imbere y'Imana iracyahari Kuko ni ndakuka
niyo mpamvu maze imyaka nkwinginga ngo dusezerane ukabyanga mubi nuko umbwiye noneho urarangushe urarangushe rwose umugore ni muzima ra ndabikubwiye giye nkuto y'imanzi ntacyo nkera urumva kuko amatiko yawe ndayarambiwe nyirasafa ndayarambiwe niyo ibuka neza uko byagenze urivuga ko nari nanyoye rwose ntari ngambire kugutera urivuga ko wamfatanyije n'ibibazo nari maze n'igihe ukazi wanyu n'inshuti y'umuryango wanyu uko bwije uko bukeye ntiwashingura ikirenge ugateka ukazana inzoga ukankubakwa kugeza bigenze uko byagenze ubwo rero uravuga utyo kugira ngo nceceke ndeke kukubaza icyatumye umara umwanya uhagaze iwe mu marembo wavuze nakubujije erega nawe ari mu igare imbere yawe muhuhisa museka ubusa nta n'isoni ariko uziguse uze no njye ntambuka ku mugore wanjye ntanamusuhuje ngo kugira umutarakara wamusuhuzaga koko iminota 20 yose wamusuhuzaga ariko uziko abantu mugira umwanya wo gupfusha ubusa ubwo wabonye mpagaze rero ureka kujya mu byo wari ugiyemo urahagarara ubara iminota ndibumarane nawe ntasoni sijya wabonye di n'inyoni zirareba bivuze ko ufite inyoni utuma kuneka ko naciye kwa mukamurenzi rero nkubita n'ubwo ngo naragukubaka kubyo untera inda wari unaniwe mugabo wanjye wari ugiye kuzagwa ku gasozi ugemurira umugore utazabyuka aho aryamye warabibonaga ko natanapfa azaba igisenzegeri nk'uko ameze ubungubu buriya se hariya yicaye mu igare ubundi yari kuzakubyara undi mwana cyangwa ari gucurira ku mwana umwe nk'ingwe ibyo kubyara sibizanye sorizaho imbaza ukuntu uriya yari kuzongera kubyara koko kandi ko nkuzi ukunda abana mugabo wanjye nanjye rero naraje ndakubyarira nta bunebwe ceceka nyirasapfa icyo nzi cyo ni uko iyo utantura mu mutego nari kuba nkiri kumwe n'umugore wanjye rwose ibyo nabihamije ijana ku ijana ariko nkutayima ubwo niwe umbwira utyo koko nakubyariye umukobwa mwiza divine urangije kaminuza nkubyarira nkubito y'ingabo ukiga muri kaminuza nkubyarira wose n'uwaye impanga musa none nuko umbwiye ko umva njye nkubwiye ntunyigireho nyirasapfa niba ari ibyo mukamurenzi yambyariye imfura tuyishimire nubwo atazambabarira urashinyika usa nk'uruhu rw'imbwa abo bangana bamwe barize baraminuza n'abayobozi mu nzego zitandukanye we yarangije ayisumbuye ayoboka kogosha urungano rwe barashatse barabyaye aracyaraho mu kirambi kwa nyina yariye wabo yirirwa mu musatsi wa nyina yewe wabyahize amahungu ntugasekwe mpamvu inganuro di urayumva inganururo ushatse kuvuga iki ubwo ko byose ari wowe njyewe ntiwambujije kwishyura umwana wanjye ntiwambujije none se ko n'abacu bari bakeneye kwiga urumva ari kumwishyurira kaminuza yigenga bikavamo kandi ko yari amaze kwanga kujya kwigaho leta yamuhaye ngo ntazasiga nyina yewe tubyihorere nubwo tubana ndabizi ko uri mubi njyewe ndabizi rwose ngo ndi mubi mubi ntugire ngo ndi mubi njyewe ngira safari sa ntanu utabibona ngo ndi mubi ntanu utabibona rwose akira gigi akira kagakofunwa oh my head ekabaze sobeho bego mutwe atero wihaye kunywa inzoga nyinshi rahera ko zitagukozeho uzajya wishinga abana bazinyoye bakivuka ariko rero Samantha ugomba kubenya ko umuntu agomba kugira cyagakora ikintu kidasanzwe rimwe mu buzima byibura tuzahora twifunze ubundi kugeza ryari ngaho uzire kure nakubwira iki icyo nzi ni uko iyo ntahahingukira ijoro uba waraye mu maboko atari ayawe ngo iki ngo iki sama nimvuga mu maboko atari ayawe ntugire ngo ni ugufungwa nk'uko benshi babivuga ndavuga ko nasanze abasore babiri bagucigatiye bari bakujyanye mana we samarahira ngo iki gigi yabyibagiwe ni ukuri n'ukuntu wambonye ugahita umpobera cyane ngo sami uraje cyakora basebye shaha kuko bari bagutambikanye neza neza abo rero wari kurara mu maboko yabo tu cyasi nanabibuka nabo mwasangiye nyine rero Gianna nshuti yanjye niba udashaka kuzasubira iwanyu utari umwe wirinde pe apo urumva nasubira iwacu ndi bangahe koko sama wowe n'umwana cyangwa n'abana kuko nta miti ibaho cyewe Gianna nararahiye sinabyara umwana ntabifite muri gahunda feri ya mbere ni muri farumasi niyo mpamvu mwitwara uko mushaka mbese ngo muzajya muzitwara mu bice
ako sama ujye ntungura pe uzuko utamenya kuri umwana ufite nyina w'umukire umwana wize mu mahanga mbese wagira ngo uri umunyacyaro cyakindi cyaherera abandi none si sama kuba twamenyana twiga ntiwigeze ujya muri konseri nk'abandi nta birori byabaga ngo ubigemo wataga kare ukifungirana mu cyumba ukinjira mu bitabo mwana uwararangije ukorera ifaranga riryushye ntushobora kuriryuha ahubwo usanga ugiye ngiyo mu bigo birera abana ugatanga amafaranga yawe uzakanguka rya uribuka neza itariki njya muri ibyo bigo gigi ndayibuka neza nshuti yanjye 19 kwa 8 umunsi nabuzeho gasaza kanye gafite imyaka 3 njya gusura abana bato batagira ababitaho nkiriranwa nabo tugasangira nkabaha ibyo nshoboye kubona kuko mbabonamo musaza wanjye ariko si sama karame ibyo uzabyikuramo ryari koko igihe nzaba nakiri kuri yesi musaza wanjye yari akiri muto cyane gigi sinibaza impamvu imana yahisemo kumutwara icyo gihe imoye inshuti yanjye wenda papa we yari akuze yari abayeho ubuzima bwe ariko fisto yari muto wibisubiramo sinabona aho mwiza amarira yawe sama ndagusabye si we uvuze ko ntajya nishima icyo nicyo kinshimisha buriya niriranwa n'abana duseka dukina gataha umutima wanjye ukeye ndakumva inshuti yanjye kutagira umuvandimwe biragatsindwa buriya bariya abana nibo batumye mbabarira mama wanjye kuba kumwe nabo nkibuka ko nta nyina bagira ko abababyaye babataye byatumye numva hari icyo mbura kandi ari njye ukibuze urukundo rwa mama nahoraga mbikubwira ariko kandi n'ukuri mama wawe ntiyari yanze ndabizi cyane ko atabishakaga pe yaparitse imodoka yibagiwe gushyiramo feri yawe ayivuyemo iragenda ihura n'ikamyo papa ntiyari kubasha kuyihagarika kuko yari yicaye inyuma ateruye musaza wanjye bari bavanye kwa muganga komeza wihanganisha sama ni ukuri ni ubuzima butakoroheye nako na mama wawe ntabwo yari yorohewe byari bibabaje cyane gigi ako ubuzima bwarakomeje nubwo namaze igihe numva nanze mama kuko numvaga ari we wabikoze akunda amahoro ibyishimo bike biza mu mutima wanjye bizanwa n'uko mufite ndebere n'impamvu tugomba gushima imana ko dufite ababyeyi bacu kandi tukaba tubafite ari bazima gigi reba reka ndebe ayiwe mbega amagambo meza ubu sidisi uyu musore mwiza na mama we yo ndebera ayo magambo meza yamwanditseho sama shagigi nkunda umusore ukunda mama we ndabizi kukubimbwira kenshi nubwo yaba atakimufite ngomba kumenya uko bari babanye ubu rero umukunda bigeze aho ngombe mushakisha uruhimbi ubu namaze kumusaba ubucuti kuri Facebook no kuri Instagram ningira amahirwe akanyemerera nzamusaba akanimero ni Samantha nsanzwe nzi cyangwa bampinduriye ngwiki oya bisubiremo kuko simbyumva neza ariko sheri wibagiye ko ari wowe watumye graduation itabera rimwe n'iy'abandi amafaranga yose naguhaye umbeshya ngo uzayanyishyura vuba nishyura ishuri byagenze bite ariko mana yanjye nk'ubu uba wibuka ko naciye ikanzu umushuti wanjye nkayambara ngira ngo ababyeyi banjye bagire ngo nanjye umva buretse gato Minani. Urya mabuja yishe agasozi nk'umukobwa we yarangije amashuri utarigeze unayarangiza mwa abijwe n'iki se kuyarangiza ibyo abasheri numvise se wahaye amafaranga ugatikanze kandi minani yewe data we rega mwana nubwo tuba tutarize turabizi neza ko biriya wavugaga nyine bya bindingo kugaraduwesho ni nyine byitwa kurangiza amashuri urwo runwa rwawe urumva
cyangwa cyaka urudodo n'urushinge bikudode urumva ntacyo wumvise ariko rero divine ntacyo wumvise divine ya nubwo mbona hano ngende umushumba nahirira inka ziwanyu minani sindi umuntu mubi minani nakugira inama kandi kakubakira itaje igere inama wese wangira inama nyabacyo utigiri nakugira inama yo kubwiza mama wawe ukuri ukamubwira ko baguturiye bityo ntibishyure ishuri bikaba byaratumye utarangiza kwiga hanyuma nawe nyine akareka gutwika agasoza avuga ko ari umuntu ngo ufite umukobwa mwiza umukobwa warangije za kaminuza ngo umukobwa w'igitangaza kandi byayobyokaga ariko uba wumva ukuntu ninura koko mina yewe ntabwo ari uko kuninura niki byakubayeho ndabizi muvandi urukundo ni indwara y'umutima rwose najya ari umukobwa nakunze ku buryo anyemereye ni ukuri anyemereye akemera tugakundana mama y'imana natanga ibyanjye byose kuko nyine nawe watanze amafaranga ariko minani cicika wantu we hatagira ukumva mana yanjye ibyo nkubwira ni ukuri ariko ngo narudodo ibyo nkubwira ni ukuri ubundi si ubukoko reka tubigaruke mbibwiye mama papa yabimenye kandi ni ukuri sinzi ko yazemera gutanga andi mafaranga ujye kwiga undi mwaka nari nsigaje ntiyabyemera uriya musaza ariko ababyeyi bararumbya we ababyeyi bararumbya we kandi nanone umva gitangiye kurijya kuko wamaze umwaka wose mu mujyi utiga abakubyaye bohereza amafaranga y'ishuri wa mukobwa we bayakoherereza icyo wakigira rero ni icyo ni ujye uvuga buhoro mina ni ujye uvuga buhoro kugira ngo ndi kuvuga cyane twirirwe ariko abana muri abantu babi ni gute utinyuka kubuza umusaza nka nkubito y'imanzi kuryama ashakisha amafaranga kohereza ngo wige kandi uzi neza kuzayahunga abagabo koko zanga warumuwe zunga urwo runaka warumva ni ubugome shakaka ni ubugome ntiwabona harimo akantu ntaye nzanira bazi warumuwe nzanira bazi yo kuba tuva nazo uko mbaye bivuga ngo harimo akantu bivuga ngo harimo akantu ushaka amazi nzanira bazi ariko ufunguye urwo rwawe bivuga ngo harimo akantu bivuga ngo harimo akantu mbayeho kuko bivuga ngo harimo akantu bivuga ngo harimo akantu nakira mu maso mirisi harimo akantu harimo akantu we noneho menya atari inkuru isanzwe mbonye abanza ari filime tu ni filime mu zina agasobanuye hose divina zibaho mbwira uwo muntu wakuriye amafaranga kumenya yaragukuriye agataro gacitse di ndakwinginze we cece kamina we uri mire mama tabari hafi waka kumva ndakwinginze cece kugira ngo cece kurambwize ukuri divi mbwira uratwite cyangwa ntutwite minani ivuga amahoro wakimara mvuze cyane nanone wajya ufunga uwo muntu uravuze ngo ngewe minani ngo ndikimara bicucu aho ngewe ufunga uwo muntu wawe oke uretse gato ngewe mpite njya kureba mabuja mubwire amagambo yose wavugiraga kuri telefone amenye ko utigeze urangiza amashuri ahubwo watikanze mugenzi wawe ukayambara ukanifotoza mubwire ko impamvu utarangije ari uko wahanze umusore amafaranga y'ishuri none akaba yaranaguteye inda ibyogotwa n'ibicogemo ntikimara urumara n'ubucucu urarogotwa ibintu uracinze inda ngo ndatwite waransuzumye cyangwa warayineye warumpu kururira niko umenye hise noneho nagenda amahirwe oya se bishaka kugenda utampaye amakuru oya se amakuru arebana n'igise kandi ifite yanjye nta makuru ashyushye utambwiye tuyishi oya ntayo pe ariko urumva ntaba afite amakuru mashya nkayaguhije koko amahirwe ubwo nayabwira nde wundi wambwiye ashaka rwose ko nakwiboneye n'amaso yanjye amaso yawe cyakora hari ayo mfite nubwo numvaga igihe cyo kuyashyira hanze kitaragera ntiwumva se ahubwo yambwire rero kuko ngenda umunyamabanga wawe kuyambwira nyine urumva ntago ari ukuyashyira hanze ndabizi mama akunze kukuneka kubaza niba hari umukobwa dukundana amayi ndakwinginze ntuzamvemo rwose
ariko rero menya muri iyi minsi umutima wanjye warakangutse. Uwo mukobwa nuwahise shaka niko nuwo mukorana muri Teddy Salon se cyangwa nuwo muri no uretse ariko gushyuha gusa asebe ariko mukorana muri Salon se doje wagira ngo nuwe munyamakuru gusa umva. Uwo mukobwa sindamubona amaso ku maso kwiki muzi ku mafoto cyakora twavuganye bya bindi nyine by'imbona nkubone ngo ni video call reka nabwo ishuri yido iyi rimwe yonyine hey. Kuko atari hano nyine mu gihugu ariko niba hari umuntu uvugisha nkumva ibyishimo mahi singiye kukubeshya niwe pe ye rwose baragotoboriye karabaye urumva rero nyine niyo mpamvu nkubwira ngo ngomba kubigenda mu buhoro kuko ibintu byo gukundanira n'umuntu onurayini nagiye mbyumva ho amakuru menshi atari meza pe ariko ari kumenya Samantha atambeshya mahi Samantha rwose niko yitwa sha urumva rega ari umukundi wa mugabe reka mukwereke ko mufite reba hano do ko mufite ndayafite rwose tu cyamanga wamubonye inka yanjye ntegereze kumbona mbega umukobwa mwiza we mbese uko utangiye iki nicyo kizungereze bavuze rero niko se tuyishime inshuti yanjye iki kandi uyu mukobwa w'ikizungereze kiri kuri zengereze iyo mu mahanga urumva yagukunda koko we tuyishimire umusore w'umwogoshi nako kimyoza ari kurashyere abuzwe ni udatuye no muri capitale y'igihugu cyawe nibura umva bejya korokorera muri umwe mu migi yunganira Kigali da ntubona impamvu nayo naracecetse nari mbizi ko ningira icyo nkubwira uzanca intege ndakuzi wowe bimeneza rugira urucantege muri uyu mukobwa mbona wagira ngo ari Texas New York California Florida cyangwa San Francisco namenyanye muti ibibazo byawe ndabona ari umwe mu migi rwose njya mbona muri za filime Hollywood rero nubundi naguhaye amakuru yose reka nyavimuse nagize ntya nifotoza agafoto ndi kumwe na mama wanjye yego mfata n'aka video nyine ndimo mucunga mu kagare ndangije niyandikiraho ngo ndagukunda cyane umubyeyi mwiza kandi nzagukunda iteka nagashyize ahantu habi ku Instagram no kuri Facebook uwo mukobwa rero n'umwe mu bakabonye mbere ndasaba ubushuti byihuse nanjye ndabyemera urumva neza wagira ngo nyine nagashyizeho rebe kuko nta mwanya byatwaye nuko uza kwisanga uvugana nawe gute aha uza kwisanga yakanguye umutima wawe gute kaheze ko ufite amatsiko menshi mu ndayafite da tubeshye se uko mbikubwira niko byagenze rwose mahi byabaye kugufinda pe nkemera ko tube inshuti yatangiye kunyandikira mbaza mama wanjye cyatumye yicara mu kagare mahi niba afite maji yakoresheje niba ari ibikisha simbizi pe kuko nisanze namubwiye byose kandi uzi ko inkuru za mama ntajya nkunda kuzivuga yansabye nimero yanjye ya telefone nimero ngira ntya ndayimuha kuva ubwo rero mpamagara gatatu ku munsi urabyumva gatatu ku munsi gatatu akanyandikira akambwira ko yankunze ariko nubwo nkubwira ngo umutima wanjye warakangutse nge sindamubwira nari mu ijambo ndagukunda nirirambwa mu kanwa pe ndabizi ko ndagukunda itaba mu nshinga zawe kubera ibyo papa wawe yakoreye mama wawe ibyo nawe rwose urabizi nguko byagenze saa makuru washakaga se sinyaguhaye ubu niwandika nkigendera iyo mbwiye ariko anyuranye nayo nashakaga fakadi ntunese uvugisha ngo anyuranye nayo washakaga urashaka areba n'iki kandi ni ikimodoka cyiza cyane cy'umuzinga mperutse kukubona utwaye ari ku manywa ese nibyo baba kiriya ry'imodoka ni icyamabuja ni icyamabuja rwose byagenze bite ngo uramugura kure ko utwara imodoka ye nyine n'ubu niyo mpamvu nyine nihuta ubu ngiye kumutwara ahubwo mahirwe none rero rwose reka ngusabe ndeka ngende rwose ibindi uzabimenya sibyo utanyereza gufata umuyobozi wanjye nibyo eh
baba we tivi izi ni inzoga wanyoye gusa cyangwa divine mwana wawe imana mwuka byaramwe ibi ni ibiki tivi agahinda gusa gusa baba agahinda cyangwa ni uburengwe wahamagara afite agahinda niwe waza divine mwana wanjye niki twagukoreye niki twakwimye ku buryo ushaka kutubabaza gutya koko mana yanjye ibi ni nagenda babaye baba wabaye se ubabajwe niki ndababaye cyane cyane kuba ntadashobora kukuvugisha kubona yarakize kuri blacklist mama inde se divi ninde mwana wambwira rwose ninde yarabeshye baba yabwiye kabona nanjye ndamukunda mwimarira ariko se ninde babaye namuhaye ibyanjye byose ndamwiha wese atuma nshiga neza maze ko yanatumye narangereza rimwe n'abandi bana atuma mbuha ibyo nari mfite byose none yaramburutse babayiwe vuga buri umwana wa vuga buri umwana w'umuntu w'imanza atabifumba yahita atujugunya hanze niko tivi uwo mutindi ninde n'uwahe byagenze bite mbwira washya azwara mbutse baba ni uwo mu mugi hiziriya none se ngo ngo wamuha wamuha reka buriya baba njyewe sinarangije kwiga ngo rwose narakubeshye ngo ntabwo warangije kwiga wapi waje wakize gukora rero kubeshya guhagira graduation yarangiye ariko noneho ryo mbonye ubwo yarabishutse yajya barukura disikari ariko ngo naze niyo mpamvu wavuze ngo so ntazigora aza n'umusaza wawe nkaza njyenyine ariko noneho ibyo ngushije mana ngire iyo buza ntabwo hari kuvubura baba divine ndarota cyangwa uya mbona umenya ndota divine mwana wanjye ibyo mbwira ntibishoboka ntibishoboka wowe warangije kwigurira injenyeri mu mashanyarazi ejo bundi uzabona akazi keza ndabizi neza neza rwose ndabizi urambeshya nako ni inzoga zituma uvuga ibiterekeranye oya ntabwo wabinkora ibyo bintu ibyo mbwira ni ukuri baba ngo iki nizakora baba mvugishiriye utubwa ko uyu ubwe gusutahita ariko ibi ni ibikindi mu kubona n'amaso amafaranga namuhaye ntabwo akubwe gusa amafaranga wahaye ntabwo wakagoryi wowe yahaye ndi ariko uri kumaze ibibazo byinshi genda washanure kasinze kawa ntabwo nakubwiye ko nayahaye umukunzi baba ngo yahaye umukunzi nakunze n'ubuzima bwanjye bwose namuha ubuzima bwanjye akaba yaramburutse baba iwe agahita akarenda kunyica agomba muzukozi yaho ngo kidivi ngo uzagira ute ariko si ibindi mu kubona ni ibiki koko ngo ndabivuze baba ndabivuze bikira mariya mwamikazi w'ijuru we ibi ni ibiki bimbayeho koko nyirasafari ndarutanze muri uyu mudugudu niko divi ubu n'umuhaye amenyo y'abasetsi koko mwana we ntunsebeje imbere ya so ubu nyira ntabwo arazamo inkwene baba we mbega ikigo ry'icy'umukobwa we ego kumara ni ingende nyirasafari ndarutanze uburi izi nzoga wazinywere iki divi nibande mwari kumwe mu kabari koko nibande mwana we nibande mwari muri kumwe mu kabari koko mumbabaza ariko wamana wantu abaye birya ari ukubaruka iyo bashonje byanze kuza neza neza ariko dasohoye babagiye nta kabari nagiye bari kubimenya nta kabari wagiye mu neza utyo nagiye hariya birari abo kubera ko azi ibibazo byanjye byose twasangiye yababa we ngo ikidefi
Minana azi gutarangije kwiga. Bikira Maria we. Ntagisigaye ngo nkubitabimenye. Ngo mukamurenze uri yabimenye nkwiza umudugudu wose. Mbega umukobwa w'ikigotumi. Cyabirari rero. Yago kiza bivuga baba. Aya we. Ni igishuti cyanjye buriya. Ni muki? Maze buriya cyabirari kiza uko ntwite. Ari we. Ugeze mu kindi vi. Ngoya. Ngoya. Ntibishoboka rwose. Yes, I'm sorry. Kwa hivyo chako mwenye? Ariko se wewe. Eh? Ariko mwito kwa se uruvwa wa menye minu kiyo sumuge. Gomba kuhi menya. Gomba we. Ya kuhi jami uruza mwini menya kose. Oh ya kose. Ya kuhi jama pe. Mina zafa. Umva mbugiri. Uishaka kuhi nikira nyunga na wanyo. Ariko se mwini nikira. Mwereka vuje. Gose mwereka vuje isanzu. Nangwe nuru sako ataku mwonda gula. Nwe nuru sako menya ni chua mwora. Kuberiki urumva nta bimenye ibyo umwana w'umukobwa ndashaka kubimenya oya rwose genda rwose genda wiryamira uruhuke umwaka utaha ko ari cyera cyane koko mwana we wiki nabwo mu meza koko sama imyaka ingahe yose koko Waje kugenzura business zanje kubona mbyina mva mu mwana wo. Yego ndabizi kutabikunda. Kuvuga kuzakora ibyawe. Ariko nubundi ibyo mfite ni ibyawe nawe wabihungira mukobwa mwiza. Okay. Niba ari icyo cyemezo ufashe nakundi. Ariko nuryamo bitekerezeho neza. Urasanga ngukeneye cyane mu buzima bwanje birenze uko bitekereza sama. Guki mwana wa ndumva neza cyangwa ndumvira ayi yumva ko inkuru nziza nari ntegereje uwo mukozi muzazana cyangwa okay nta kibazo mwana wanjye Wa mugani wawe reka ndeke kubyina mbere y'umuziki. Yego rwose. Bye baby. Ndagukunda cyane mukobwa wanjye. Oh. Kucicitse cyane sawo nuri businzira ukagonga twishimi. Iryo kosa sinarikora mabuja. Ndamutse mfite ibitotsi nabikubwira ukareka nkabanza ngasinzira. Okay. Yego menya akazi ko muri saru kwiye kukareka ukaba umushoferi wanje byuzuye ku kirenge kidakira se ngo nongere nitware uko muzabishaka gusa ubwo mwanyemerera muri weekend ngakurikira ka muri saru kuko hari abakiriya banje batandikura burundu rwose aha tawa manager kumbera umushoferi w'igihe gito yarabimbwiye ufite abana benshi ushyira udusitire mu mutwe wagukunda cyane Uretse nibyo amafaranga nakorera muri weekend ndayakeneye cyane rwose mabuja. Ariko nyibwira turishimye. Nyibwire. Nyibwira ndashaka kukumenya. Umusore ukora ubutaruhuka. Umusore ukunze kubacecetse. Umusore abantu bavuga ko batajya bakubonana n'umukobwa n'umwe. Ndashaka kumenya uwo ari we. Ariko rero abantu bakubwiye ko batajya bambonana ni nk'umubwo ni bande koko manager mbere yo kuguha akazi ko kuntwara naraperereje nashakaga kumenya niba nta birangaza ufite ni iki cyagucecekesheje ko yanambwiye kuvuga amagambo ari kumubare nyamara ndavuga pe gusa wenda sinirirwa nsakuza nk'abandi batipe dukorana muri salon de coiffure ariko ndavuga rwose hanyuma se gukora amanywa nijoro Ufite abavandimwe benshi witaho se? Oya. Abavandimwe ndabafite tuvukana kuri papa. Kagira mama wanjye wenyine. Ni wowe ubitaho se? Mbitaho se na nyina bagiye. Nimubanye neza twishimye.
uwo tutabanye neza ni papa mabuja kuko yataye mama mu bitaro yaramazemo imyaka ibiri ashaka undi mugore amutabizi neza ko umuryango afite ari muri umuntu nawe wenyine naho ukennye kandi amutabizi neza ko nkiri muto ntacyo namumarira kuko icyo gihe nari mfite imyaka irindwi yonyine sinzabimubabarira rero ayiwe pole sana tuyishimye niyo mpamvu nkora cyane kugira ngo nzagire icyo mfasha mama wanjye nzamukure mu kazu kangana urwara yamujugunyemo ubwo yavaga mu bitaro yaramazemo imyaka itandatu yose hanyuma data n'umugore we bagasigara mu nzu nini yari yacu yarakubabaje ni ukuri ariko humura imana irahari irahari ndabizi kuko niyo yabanye nanjye nkabasha byibura kwiga amashuri yisumbuye nkayarangiza numvise ko hari imyuga y'igihe gito rero mpita njyayo numvaga afite inyota yo gukorera amafaranga kugira ngo nkure mama wanjye mu bukene nubwo nari mfite amanota anyemerera gukomeza kaminuza sinashatse kujyayo nanabwiye data ngo anyishyurire iyigenga ngira ngo murebe kuko nari nzi neza ko atabura ubushobozi ariko icyo nari nshyize imbere ko ari ukwiga umwuga w'igihe gito ngatangira gukorera amafaranga ahubwo se ko numva yaba atawe ufite imyaka irindwi wabigenje ute ngo nawe yisumbuye yige ko yarayanyishyuriye yabitegetswe n'ubuyobozi aduha amasambu yarayo kwa sogokuru nuko nyine kandi nk'uko maze kubivuga data si umukene mabuja afite hegitari nyinshi ahingamo imyaka itandukanye yera inaha ari mu bahabwa ibihembo by'abahinzi b'intangarugero none se niba ntagiye kugusubiza inyuma mama wawe yarwaye iki cyatumye aba mu bitaro igihe kirekire gutyo yakoze impanuka mabuja amara igihe kirekire mu bitaro ubagendera mu igare mama wanjye ndamukunda cyane rwose n'uwo gukundwa umubyeyi yahuye n'ibibazo yakoze mabuja uharize si wowe washatse kumenya ibyanjye iyo umuntu abuze impanuka umutima wanjye urababara cyane twishime yaranyambuye yanteye agahinda katazashira ndakubonye maze iminsi nkunuganuga none ndakwifatiye mfashe nibaze nyine adapfa ariya si ya mafaranga yazahaye igitare ebyiri twasaruye z'ibirayi aho gusana inzu yacu ugiye kubakira nyine ntabwo ngo ngo iki ariko ugiye kugura bizi amabuye imicanga imbaho amakamyo abisikana imwe imena indiza binyuranamo ibyo uvuga sinzi ibyo ari byo urumva nyine adapfa kuva bwana cyo rwose sindagira ipfiriya shwi ntubimbwire ni leta igiye kumwubakira se ngenda kubwira ngo ubyuvuga simbyumva simbyumva na mbere umva kwa nyina ntabwo bahamenye amabuye umva hari imicanga hari za sima n'amatafari ahiye kandi kamwe irabisikana n'indi bati ntubwo se ukumva ko ari ryewe wabihamenwe naringize ngo ni wowe nkubito y'imanzi we ntitwari gukiranuka ariko rero leta buriya niyo igiye kumwubakira kuko yabaye umuhungu we se mabuja umuhungu we se yayibyaye bahungu nkubito we wabona umuhungu wawe yaribye nyirabuja kuko umugore akorera ni umukire cyane uramenye ntiyabambye ngo babe bari kumwe si wumva bishoboka wababonye hese wowe minama none se nta modoka nziza cyane uciye bariya hafi y'urugo rwa mukamurenzi hariya nayibonye na umenya ntayitayeho icyo nitayeho n'ayo makamyo abisikana amena ibikoresho by'ubwubatsi mu marembo iwe uzi kureba uzwi mabuja abaje muri iyo modoka rero bari kumwe na mukamurenzi mu nzu iwe kuki ntanyuze ndabagura ntiwumva se nta bagore babiri banini ariko beza cyane rahira bari bari kumwe n'umuhungu ariko ko ntacyo uvuga nkubi ko mbonye ucecetse uragira ngo mvuge iki se uragira ngo mvuge iki ra none se urareka abo bagore baze kubaka mu rugo rwawe gutyo gusa cyangwa bahagurishije we uzi ko bashobora kuba bahagurishije buriya muhungu se agiye kujyana nyina mu mugira ariko wajya ureba ikureba itakureba ukareba hirya wa mugore we kuko nyine azapfa ibibazo ufite rwose ubu ni bike ku buryo wikorera iby'abandi ndacuna mama we ni inama nakugiraga ubwo se niba bahagurishije bakagurisha n'amasambu yose babahaye ayo mafaranga niba yamara urumva batazaza kudutesha umutwe rekeraho konsi yakuriza wa mukore we rekeraho se sibwo urakaye se cyangwa urabizi wa mugabo we mwabigiye inama nyazapfa rumva fasha mukebe wawe hasi wikorera uwawe mutwaro urajye kwikorera uw'abandi urabona igihe uwo wahereye
Ariko se wowe uracyaraho ngaho umara iki? Kuko namagambo nka nyoko buja. Wowe minani. Wowe mbira nta wowe. Nkubita we. Wawe nabiriya bigware ry'ashugamama iby'umuhungu wawe we. Yo. Umuhungu wapfuye urwo basekaho kabyara. Yagiye mu bigore bishaje kugira ngo bikunde byubakire nyina. Gusebanya urabizi. Uri mu byifuriza umwana wanjye ariko nyaza. Ye baba we. Ukira mukaso rugatwara nyoko. Urifuriza nawe abandi wawe yikore agataruga. Jamari. Uguze ndirimo zirahamura kimina. Iki nacyo. Hinshi. Zirahamura iki? Mina. Jya kwahira inka wakimara. Ariko ubu waririmba wabitumwe nande. Aho za ni ikimara. Abange ndaho se. Hakuzugura suzugura. Bigendera kanje kwahira. Ni cyose gishize nuko utakize cyangwa no gushaka kugundira umuntu hafi yawe. Oh ndetse shafari ubundi se watoboye kwamubwiza ukuri ko nta muntu waba wishe imyaka 21 fari are uzi ko mubyaye sha uzi ko ya myaka ariyo nabyaye Samantha mfite urabyumva neza ko ngana n'imfura yanjye nubundi nabonye nyina tataruta cyane yewe Uretse ko nyine yihuriye n'ibibazo bikamukobanya ariko ubundi aracyari muto. None urumva nahe yahe mubwira nti rero umusore muto nubwo bimeze bityo ndakukunda. Imyaka niki ariko? Imyaka niki? Imyaka kari imibare. Umfamba barira cyane. Ndi wowe sinapfiramo gutyo. Nimbivuga bizica byinshi fari. Icyambere gikorwa natangiye cyo kubakira ya mubyeyi ntikizaba kikiri cy'ubugira neza. Kandi uziko nakubwiye ngo dukorere Imana nawe ugashyira mwayawe. None singe nashyizemo hari ikindi ngamije tede. Ikindi urukundo azarukemanga kandi n'ukuri ndamukunda cyane. Uwakubwira ukuntu umushinze tede we. Kumva inshuti yanyu mbwira ko hari umuntu ukunda shamwe buzima. Wishimiye ko nakunze urudashoboka fari. Nakubwiye ngo imyaka ni imibare. Bwira umwana ko umukunda ahundi akusazuye kibazo ni iki umwana w'umuhungu abantu bose bavuga ko nta n'umukobwa avugisha uri hasubona ashobora kunkunda koko uretse wese undi utagukunda abameza tetede mana yanjye we n'ukuri imyaka yose ishize sinayinzi ko nshobora kongera gukunda ngo noneho undi umwana mbyaye umutima wanjye byo dihuta tuza nari butobore ngo mvuge niba wumva udashobora kuvuga ngiyewe nyemerera nzabivuge wowe se ngiyewe nyine oya nanone nzabyivugira nubwo ntazaho nzahera n'ukuri baba we umenye wari uje fariye eto ngaho ndeba reba uko umutima wanjye utangiye kudiha usiko umukunda ngasesura umeze umubiri wose we Siko mita numva mbaye nka kwa kundi we. Uri igisazi. Ariko rero yarakwiye no kubibona. Niba usigaye umure kurira imodoka yawe ngo yitware mutari kumwe mu kazi. Abase we bagiye uko hariya yijyanye muri kontorore. Siko wagira ngo wasinze fari. Cyangwa nawe uramukunda we. Njye nkunda ndetedi. Tuzapfa ibindi fari zawe. Uri inshuti yanjye rwose tuzapfa ibindi. Hanyuma se nagushishikariza kumukunda nanjye mukunda koko tedi. Mbabarira. He nanjye nuko sama. Ariko finishi. Ndakumva ba. Umuntu utamvunisha. Gute se ka? Ari cyo kubwira ko ngukunda. Kandi nkubwiye ko nanjye ari uko. Basi reka mbivuge mu rundi rurimi. I love you. Oh, me too. Ni wumva se? Ndakubwiye ko uzambabaza kishi. Kwiki? Kuko iryo jambo udatobora ngo uvuge rituma ngira ubwoba. Uyu wabwigize. Kandi nukuri ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose nanjye wese. Burya se nawe mama. Samantha we. Karame. Humura sinzakubabaza rwose. Ahubwo wowe ntuzambabaza. Aho kukubabaza
nzababara ari ngiye kuko ndagukunda cyane. Kaba yuraje mayi. Sugo turutse yubundo zikunubuye. Ngagagamba akira soza sama. Eh. Alo. Alo. Niko, uyu muso ajya yibuka kukubwira ko uri mwiza cyane sama. Pereza telefone yaje bahi. Ndakuzi sana vuba none hanga. Ntasone. Ibyo utangiye kwivugisha. Yego, urafushe. Nana nafu hase uyu muswa arakubwira kuri mwiza yari yumva bibwira umugore we. Sike. Ahagende. Okay baby, bye rero. Umugore wa mwiza uzahagira uze kuko ndagukumbuye cyane rwose. Uhise usezera kandi nari nkigukumbuye koko. Umva Samantha. Haram. Mbabarira mvugane n'uyu mugabo mahirwe. Maze umwanya mutegereje rwose sindi buryame ntaguhamagaye. Ndaguhamagara ntugire ikibazo rwose. Numvise ndagutegereza hari icyo nshaka kukubwira. Nani wakimbwira none hase? Wapi? Bye baby. Bye ndagukunda. Eh bye mukobwa mwiza nanjye nuko. Ndi igisekundebe gutyo. Ariko ntuntu ushobora kumubwira ko umukunda koko tuyishimye. Ndamukunda ariko kubivuga byarananiye mahi. Byarananiye. Ba kaze kawe sha. Yokomeza uvuge nanjye nuko kandi tekereza umuntu yaje umusore ufite urukundo mu mutima no mu biganza akarumuhata nzareko atazamugutwara cyane nagende ubwo ngo bazaba atari uwanjye mahi ibyo bireke ihugu ntije amatwi umwe urizo nawe naryo urizo rigenda riteze kandi niko eh kwa babyeyi bawe bakohereje kwigukamenya gusoma se wakwakiye ukisomera to akira akira isomera rwose aya ni amasezerano y'akazi nay'ubugure nay'iki rambura nyine wirebere uyu muntu uko afite umukono mwiza kubi abantu bandikisha ikaramu gutya baracyabaho ariko se so mure cy'amagambo ye karabaye oya, oya ntibishoboka, ntibishoboka. Kongwe iki? Ayayayaya. Ndagira ngo nkubwire ko ijoro ry'ejo ntigeze sinzira. Iyo nagiraga nyango mfatanye ijisho nashigukiraga hejuru. None si ibaruwa yayikwihereye mu ntoki. Yagutumyeho byagenze bite? Namugejeje mu rugo umusezeye bisanzwe. Arampamagara ngo garuka hano. Arahaguruka. Arampobe. Arankomeza. Ke mbanza kugira ngo ararwanye. Mu gihe nyibaza ibibaye. Arandikura mpereza ibahashe ifunze neza. Arambwira ngo mfite byinshi nakakubwiye n'umuntu. Nanabikwandikiye kuri telefone. Ariko mpise mu buryo. Nugera ku buriri bwawe uba ari bwifungura. Nguko. Sinzi ko nari kwihangana ariko. Nari kwisomera mu nzira. Buriya rero reka nkubwire mahiri. Eh, nge ndubaha cyane. Eh. Cyane umuntu nkuriye rwose ndamwubaha pe. Nuriye moto ndagenda no mu rugo nyine hariya nkodeshereza umukecuru wanjye muri iyi minsi bari mukumubwira. Eh, ndakingura sinarye. Nirukira mu buriri. Mfungura ibaruwa ndasoma. Urumva neza? Yego. Nuko asanga n'urwandiko. Sinasinzira. Sinasinzira ni kubyumva. Yewe kamubwire ntonsabe kukugira inama se nabishobora tuyishime. None se urabona ndi bwo gufasha igikoko kibi ubu ni kwana nakuje kunywa umuti kuko wari umubwiye ameze nk'ubikuze gutyo wabirenze uko kukanywa umuti koko nyine nawe rwose ndebe ndebe uko umeze nuko mu bibazo nuko muri njye numvaga niteguye ku mubyeyi minani ndapfuye ariko we akuze koko kuma aho ngaho nunsige njyenyine urabona ndibuze minani we minani we sinshaka gupfa nasamye urumva
nubona birangiye umfunga umunwa ubundi uri kujya gushaka mama ubimubwire mama urajya kuvuga ko ari njye ukwishe kuko ndavi nyine kuri ni akazi ka wa mukobwa narabikubwiye wari ubizi ko ari bibi birenga none ndore bigukoze nyena ntabwo ngumanga rwose ndibabarire pe ndavuye ndebera ayoye data we reka noneho ntihanganye wambabarenga amagara mama wawe akakujyana kwa muganga kuko mbona umeze nabi wa mwana niba unabona ibintu ugenda bivamo oya yewe byihorere ndabyara tuwe none uragira ngo ndebe wabyara ndebe kuko ugende yaho babyara ntabwo nabishobora ngiye rwose minani ndigende sinshaka kubabona kuri pena ndagiye pe ndebe mbabarira ntabwo amafaranga rwose aya mafaranga se ariko ihangane mbyare n'ubundi ntabwo ndabizi sibyo mbabarira minani we wigenda nze muguhe uretse kugenda muguhe ugira gute divi reka minani minani uramumagiye kumukoresha iki wa mukobwa we reka reka twe reka ntawe n'umwe rwose ndaza kukubwira aho umujyana ye ayiwe umujyana we ntawe umujyana kirongeye minani ayiwe ariko minani nagorwa nagorwa ariko ubu njye nijye ugiye gusakuriza kandi wowe ugiye watangaga umunyore n'ifunga yose nari imari ntabwo wigeze ubahamagara ngo ubimenyeshe ariko ndebere none ngiye no kuza ntabwo nari imari rwose ibyo bintu bibinzana nshyize ariko ntabwo ndeba aho ngaho ntega amatwi nkubwire minani ndakumva ariko ntabwo ndeba aho ibi bintu n'ibibi ndabizi bishobora kudahitana umwana bigahitana njyewe sinabikubwiye rero nimpfa umwana akabaho umwana wanjye nabo umuhungu uzamwite Gaelle urumva hanyuma nabo umukobwa umukobwa uzamwite Gaelle urumva ari kumenya rero nawe wasaze rwose umwanya umwe uravuga ngo ntari bubeho undi ukambwira amazina jyaho ugiye guhamagara mama rwose nyuma umukobwa utangiye no kundaga abana none ibintu biki ntabwo mbikine numva ntagiye kumuhamagara ntabwo bishoboka mama wabyariciwe ariwe mana we ubu namwereye ikigo inarinze ko biri gufasha vuba none birangije we ndapfuye mama we ndapfuye we ariwe yesu we mbabarira simpe ariko ni mama we ndababara we ubwo ntiwambabarira akanya gato ngo nsinzire byibura umunota umwe ijana ryose ni uko ntarengara kuri ga ndihangana sinavuga none Divi. Uracyahumeka.
Aywe, reka maraso we. Ndivi nukuri ntupfe ntupfe rwose ndakwinginze babarira ntupfe. Aga bisi bisi shanura. Ari ko zubuni yaga bari. Ndagatsa ni gireyo. Niko mina. Ndaza bari yagiye. Nyo inde nya mabuja. No nukuri simbizi kandi wano mukobwa rwose barabizi kuko kwatwite. Ngaka nyina nanye narimbizi. No mutine wabone nako ni yo. Kyana gutumye wachimbwa ngwe. Rakagenda bo akuse abyangiye. Mwana wanje. Mwana wanje we. Papa wanje. Oyihangane mwana wanje kuse yangane umuntu nakiba. Nega matwi nkubwire. Ndakumva. Ndakumva ngambwire. Ni mama wambujije kubivuga nari kubikubwira. Ni nyoko kubujije. Sha mwana zabibaza bazayibazwa rwose. Mbabaye nundakarire. Cyangwa ngo unyange papa ukomeze umuntu. Oya humbi yangane Imana idufashe ukire gusa ntakindi. Ayiwe. Yangani, Nukuri hari giye nibaza uko ubuzima bwanjye bwari kuba bumeze iyo nahura nawe nkumva simbyumvaga igi. Ni kimwe nanjye nahura nawe sawa. Ngaho rero nshuti yanjye hitamo muri ze byiri. Ni yifuza mucurangira ni muhuru. Erega ntugire ngameza abiri sinkeje mu gitondo ukurikije ku minsi siga yirukanga. Aha. Umvi ya mbiri. Ese gato buretse buretse banze mu bindi ya kabiri. Aha. Ndumba ndushijeho kumukumbura niki siku iyo ndirimbise umwe numva mubona imbere yanjye we kambe nzikuyemo ngaho mbwira ibigo umukobwa aranarize ni ukuri nkubwurijijwe n'ikikoko sama ndushijwe nuko nkunda umusore ntarahura nawe nari uretse kumubona online cyakora ndushijwe nuko buri gihe mubwira ko mukunda akansubiza ngo nanjye nuko Ugusiye n'icyo cyakurize we. Seka shaga iki? Nuko utarakunda. Umunsi mutima kuri uzambira. Akose we, uba wumva umeze ute wa mugani. Ngira. Use nkubwire ngo iki koko. Numva ntazi ukomeze mu mubiri byagera mu nda none. Nkumva harasa n'ahari mu muyaga uhuhira. Umundi mutima ukadiha koko. Umunsi namubonye amaso ku maso. Senzi uko bizaba bimeze no kuri iki. Okay. None reka ngushyiremo kandi karirimbo muzumvana rero. Akundi wambabare tukajyana mu Rwanda koko izo ndirimbo kazazicuranga ngo ngukisama ndaguhitiramo indirimbo uzacurangira umusoro ukundi ijoro ryose ngo tuzajyane none sinzararana namwe nase giye kuvuga ko tuzahura tugahita turarana we ya tazajya ngo ndikirarage gi ubwo nyine nawe fata ikiruhuko mu kazi tujyane tuzahure turi kumwe arewe maze muzandisha mu burero ndabyanze Chakora ukwe bwanjye ubwo umva nzabuzamo kandi sije kukubeshya sama nzanakubira fiye donere umva yego ubukora neza ariko nyine buretse kunjijisha ubundi mbanze nkumvisha urutonde rw'indirimbo zose nabahitiyemo muzumvana kandi ibintu bya by'ubuturage sama ubivana aho ngaho ngo zagenda muhure mutandukane ugomba kumurari ruhande kuko urwo rukumbuzi nyine ndabize ko nawe rutazatuma murekura Mbuzi rwo rurenda kumpitana n'ukuri. Cyakora zo ndimbo zandika ku rupapuro kuko ngiye sinazabivamo pe. Samata rero ndashaka kukwigisha kuba romantike mwana. Akambere. Kuko akose we kucuranga indirimbo z'ubukwe nk'aho umunsi. Akose umukobwa akashaka kubihiriza undi mwana. Uwo munsi uzawugira umunsi udasanzwe ndabigusabye sama. Ndagusabye. Akubundi gigi. Akoze ibintu bidasanzwe mu gani wawe. Aha. Niyumva gutangiye gutera ikirenge mu cyanjye. Aha, awi. Ngaho mbira ibyo wifuza gukora byose ndakugira inawe. None wagiye arambaye umujyanama mugira ukunda. Ubundi ninde washyize itegeko ko umusore ari uzajya asaba umukobwa kumubera umukunzi? Sesa. Njye ubwanjye ndamanya n'umutima wanjye ko mukunda hadasigaye n'inguni n'imwe yawe. Exactly. Ha. None wavi n'ahangahanguza impeta. Masayi mwambika nkamubwira nti kuko ngukunda n'umutima wanjye wose nzanye impeta yo kukugaragariza ko ngukunda urw'ukuri
nyemeranye kwambika urwibutso rw'ubwo mukunda. Mbabajwe nuko azahita nsubiza ngo nange nuko. Bazitega amatwi indirimbo yanditse we. Nayo ni nziza da. Ako yo jana, umenya umutipu uzakunda azaba yitomborewe. Tekereza uko wahiye kubera iki. Ntashya ko mbwira inshuti yanjye. Gusa uzambabarire ntuzabishya umugoroba wari ukunda. Kandi kuko nzahagera ari nimugoroba. Ubundi mbe ndetse gutega ngo njye kwa mama. Yewe. Nibutse iki sama. Sha mama zohereza imodoka n'umushoferi. Nyumvira kandi Samantha ibyo azanye. Uwo mushoferi na mama wawe. No. Simba shaka. Umva. Nyemerera nzahamagara sister wanjye. Uri kumva? Akora muri hoteli nziza cyane iri ahantu ku mazi. Ubundi agufatira icyumba cyiza. Aho umuntu nyine abareba amazi magari. Ubu none ugiye guhita nawe uhamagara umukunzi wawe. Sibyo? Azaba ari ugutegerereza ku kibuga. Ubundi mwerekeza aho hantu muhamara iminsi itatu. Uzabone kujya ku mukecuru. Mana we, ibyo bintu urumva mama azabyumva akavuga ngo ikigigi ko namaze kumubwira itariki n'isaha nzahagerera. Ari ku bwenge bwabereyeho iki Samantha wa gicucu? Kumubwira se ko byahindutse biragusaba iki? Igitekerezo cy'impeta se ko ntacyo wakimbwiye. Sujyana se tuyishime. Yego ndagiye mabuja. Ngwino wicara gato ngira icyo nkubaza ye. Ngira icyo mbaza? Kanze nta kibazo. Aho mbaza rwose ngo uteze amatwi. Tuyi. Karame mabuja. Ukimvugisha. Ntushobora kundeba mu maso. Ugera ugahita wiruka ukagenda. Ni ukubera ibaruwa. Iriya si ibaruwa ni urwandiko rwose mabusha. Mbabarira niba narakubwiye ibyo ntagombaga kuvuga. Kandi ni ukuri ntugire ngo nitwaje ko nafashe. Wivuni kuvuga byinshi rwose. Ibyo nasomye nabibonyemo kuri. Kandi nta kosa ufite. Nakoze kunde mu mutima. Nanjye numvaga ndemerewe. Gusa byanguyeho kuriya biranshobera. Byanguyeho biranshobera rwose pe. Nako byambere inshobera amahanga. Kuko ukunda biroroshye cyane tuyishime. Wariwe wese yakukunda. Uri umusore mwiza kandi simbivugira igihagararo cyawe n'isura. Nabivugira umutima ugira. Ubwitange mu kazi. Kwita kuri mama wawe. Ubwitonzi. Ntusamara by'iki gihe. Mbese uri uwo gukundwa. Murakoze cyane kumbwira amagambo meza. Nirengagije ko nkuruta cyane. Ndarengera ariko unyemere. Mumbabarire mwe kumbwira byinshi. Kuko ibyo mwanditse narabisomye kandi nk'uko nabibabwiye rwose nta rubanza nabaciye. None si igisubizo ni uguceceka nk'uko umaze iminsi waracecetse tu. Nyihanganira gato njye kwita uyu muntu. Alo? Oui. Farida we. Tetetete. Uwakunyegereza ubutuvugana ngo urye kinyunguti mu rubavu. Umve ihurizo wakizemo. Uraseka suseka iki? Ihurizo rimeze ni tetetete. Cyo kwimenenda. Kandi kiruriya mwana w'umuhungu umumenyesha ko mukunda. Yo tata. Umva ko kiraseka. Ariko uzi ko kuva namwandikira yahise akonja akamera nk'uwanyagiwe n'imvura amahindu. Nta nyisanzuraho. Mbese namuteye kuntinya. Umva yewe. Fari, ni ukuri warampemukiye. Nubu yicari muri sari wanjye twarimo tuganira. Ariko ndamureba nka buri cyo mvuga. Najya kuvuga nka ryiminwa. Mbese nka tayandwa. Mva. Yewe we. Arahari nyine. Ubu nuko nibese nyine ngo ze tuvugane. Eh. Ah. Mm.
Ariko uwa muzima Fari, ndakubwira ikibazo cyanjye ukambwira ibiterekeranye na Soni. Ibehese. Ugize ngo iki? Uko ubize se uriya mwana ngo inzoga na Soni. Aho bipfumirwa hanze tete. Umwana se umwana kandi ari umugabo uvuga kuri ya mugabo. Nyine ariko urabizi ko anywa inzoga se? Mwana we nuko mbitumbira uwari kuzamutwara tete umupfusha umusu kambama. Ere? Shafari, uri mubi nukuri. Ugo sura sekichi. Shafari, ndi mwiza cyane pe. Wowe ko ibyo ubwiye kandi uzambwira. Numva iki se kandi? Wazi wambara neza. Uri muzakubita ubwo bwawe. Aha, yewe. Sawa mugore waretse n'isimbi. Nzeza ko niyo mu mirimo isaba imbaraga. Ugatahana ni nagira ngo ndirambitse ugatangira imanza za bitaje zirangira. Ubu tuvuga kutazi ko umwana wanjye ameze nkubi. Wundi wowe uto turabikura ye uzaho divine ari nuko ameze kuri ya koko. Ariko ni hehe cyane. Nata nakwinyiza ko mama horo mama horo mama horo. Bani mvuze kuri koko ngo impfizira byara ntivumera. Sete kamwe aho nakutura umujinya ngo tutinye neza pfa. Ku umwana wanjye ameze kuri ya byose ni wowe. Yewe. Divine uri ya wamureze nabi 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 cyane ariko. Umuhurenganzira uko ndi njaka byose. Urumva. Nashobora kuvuga navuga ngo muri urugo ngo sinyo kuvugira abana. Ngo nagise cyabo nzi. Urabyibagiwe aka kanya urabyibagiwe koko ariko rero nkubito sinigeze nkubuza guhana abana nuko washakaga gukoresha igitsure cyinshi kandi bitakigezweho ntabwo bikigezweho rwose we wareze ku buryo bugezweho none umusaruro wabyo urawubonye sibyo urawubonye divine yiga amashuri yisumbuye yatindaga gutaha nagira ngo ndavuze utindekera umwana none se Divine abona amanota atamwemerera kujya muri kaminuza ya leta. Ngize nti nasibira yabone utirekada utindakabagwa. Ishyira umwana wanjye ayigenga kubera ko utabuze amafaranga. So ko wambwiraga. None se kuba ntarashakaga ko umwana wacu adindira ni ikibazo koko. Ikibazo nuko nta narimwe wigeze ushaka kwereka umwana ko yakosheje. Urumva? Ko yitwaye mu buryo butandukanye nubwo yitwaramo byamugirira akamaro. Nuko rero nyine sarura ibyo babibye. Ngo sarura ibyo nabibye nkubi. Sarura ibyo babibye. Sarura ibyo nabibye se ko nohereje divine kwiga namwohereje gukundana n'abo motari bo mu mujyi. Sibo wabiteye se. Mana yanjye. Uzi ko babaje kurusha ibindi nyirasafa. Nuko umenye ibaza umwana aho ye nabyo. Ntubimbwire ngo tujye inama. Ahubwo ukamufasha kwiga. Ingabikira mbari y'umubyeyi mbari nimba bayifite we ngo njyewe nagize ne nkubi murakize ne koko none niba utarashaka ko nkubito azigera amenya ko umukobwa we yatwaye inda urumva yaragombaga kubigenza gute kundi kutari kuri uretse gushaka umuti nyine wo kwikora mu nda nk'uko byagenze kubera nk'uko yabikoze yewe namubwiye gutuza ngashaka aho mbera mbikubwira n'ukuri sinigeze mugira inama yo gukora iriya mpano yakoze ndeka nisinzire nyina safari ndeka bintesha ariko se turabigenza dute nkubi koko ndeka umwana wanjye bamwohereze mu ivuriro ry'abarwayi indwara zo mu mutwe none niba harwaye se urumva byagenda bye uyu musozi wose ugiye kujyuvuga ku mukobwa wanjye yasaze mana yanjye we mana yanjye mana yanjye nazapa koze ndagunze ngiye kuryama mu kindi cyumba ntabwo nabigenda ndagunze pe umukamurenza araranyihe ajya mvuga hose ko narumvishe imana we igicyo nanga kuruta ibindi
Mukamurenzi umuzanye ute mu bibazo bya. Umuzanye ute? Nanga iyo umuntu amuvuze. Kwamatiko yawe atajya bu. Nanje nanga kuyo umuntu amuvuze uhita uhaguruka n'imizi n'imiganda. Ugatangira kumuvuganira nkaho akiri umugore wawe. Ni umugore wawe se? None si umwe aho yireye umuzanye umubyaye ute. Umuzanye ute? Ndabizi yicara ashakisha amakuru yanjye ngo yumve ko hari ikibi cyambaho. Warazanye yirirwa acinyitse ansega ansega mbona narize. Naso nyagapfa. Ishari ryawe no kureburwa mu kiba wawe. Nibyo byatumye wica nawe umukobwa wawe. Numva? Yewe. Udashaka ko umuhungu we agira icyo amurusha. Eh. Kandi wowe wibwira ko uhanganye nawe nta nari mwengeze atekereza guhangana nawe. Avuye mu bitaro agasanga haramutwariye umugabo rwose haramugwari, sibyo? Uramushaka wiki kindi? Uramushaka wiki? Sinari nzi ko ukimukunda bigeze aho. Miska nigene sinashobora amatiko yawe yasafa. Nigene rwose. Uramusanga se nkubiri. Yego mugore mubi. Ubonye uru rumutame n'uramusanga. Eh, uramusanze. Uraseka iki? Uraseka nkumva nagufunga umunwa Fari. Kangara cyane n'etete. Nkumva nakudiye. Byakugende kiye. Wa mubyeyi wansebeje. Akose wansebeje. Wumve ngo wansebeje ariko. Sha kuva nasoba message yawe. Kandi ndakuretse guseka. Uraseka Fari dawe. Nukuru rakoze mvandi. Ndagahitse gusa ntacyo. Kose byakugendekeye bitengunya ndikire gutya. None suretse kuri umusazi. Iyo message nakwandikiye yasekeje cyangwa irababaje. Mvaye kumbwira yewe. Niwe byananeze cyane we byananiye. Ibiki ariko? Cyangwa wagombaga gukora nyuma yo gusangira ka champagne. N'ubu nturakeka icyansebeje cyangwa icyo Fari. Urashinyika gusa. Ese urumva nakibwirwa n'iki utakimbwiye Teddy? Kunyandikira ko nagusebeje urumva bihagije ngo umenye icyabiguteye. Uri umushukanyi nka dayimoni gusa. Mu izina rya Yesu ugasobanyita dayimoni we. Dayimoni yoroshye se wowe. Ubundi buriya natekerezaga iki njye kwemera kwambara turiya twenda wanyoherereje. Yesu tawe mbega ngo ndigane maze gusaba nta nicyo ndi bubikore wowe. Agose wambwiye mbabarira umubwire pe. Nkubwira nkubwira iki. Wavuze ngo nyoherereje twenda dukore umuti numva ni ibisanzwe. Nuko nturamanze ngo ni imyenda mizima. Ni imyenda mizima nyine. Maze kunanira umushukanyi birananira. Ndagenda nicare kandi atimasa. Mbega gushyira. Ariko se mpande. Acecetse. Acecetse. Masoni. Urashinyika ibikisi. Sike. Tende wambabariye. Uri mubi. Wakimara wasuwa wari wambwiye ngo nutwenda tukwiza ngo turi sexy. Turi sexy nene. Ese wowe ntabwo twari tukuberewe n'uwo wabibona. Uko wankoze uzi ko watumye atongera kundeba. Akahaguruka akansezera we. Akanansaba konje. Kuki? Yansabye konjesha. Warahana ashaka kujya. Warashaka kubanza kwimura mama we. Akamusubiza iwe. Kuko aho inzu yigeze yayibamo. Ubundi akajya kuruhuka mu mutwe. Baba we. Akajya kuruhuka mu mutwe. Nakubwira byumva. Ngo kuri salon manager we yarangije kuyimuha. Ikonje. Nyine ngo arasigaje kunsaba yo kuntwara. Ugakeka se ko impamvu yagusabye ukonje ari uko wari wambaye gutya imbere ye? Simbizi Fari. Icyunzi nasabye gusa. Ariko si ubwo. Wanshutse. Sinari nkwiye kwambara kuri imbere y'uriya mwana. Ariko njyewe reka kubwira Teddy. Narakubwiye ngo ni umugabo si umwana. Wowe ukunda umwana? Simbizi Fari. Ibyo kumukunda umenya nkwiye kubyikuramo. Uko ntibijyanye pe. Wasubiza iminsi inyuma ngo n'urwandiko namwandikiye nduce. Uruce se kubera iki? Wamubwiye akakuri ku mutima. Kandi ntigeze akubwira ko wavuze ibyo udakwiye kuvuga. Nawe nanga kuri ufata ibintu ukabiremereza. Narataye Farida we. Ni ukuri nataye ururimi rwanjye. Uriya musore ntashobora kunkunda. Urabizi? Njyewe ubu none ahangiye kumuhamagara. Mubwire ko urwaye rero kataza yewe. Urahita umenya niba nawe agukunda cyangwa atagukunda. Sibyo se ngo bimara iki? Ashobora no kuza kukankorera cyangwa nyubaha. Wowe wicika intege nshuti yanjye. Hafi hafi hafi.
komeza ushyiremo akagufu wambare neza gutyo kandi umubwire amagambo meza umusabe gutindana nawe. Ewe tata we kandi Fari kandi nkubwira ko yansabye konje harya gusabye konje ariko nungutse agatekerezo akahe buriya ubwo avuga ko ashaka kujya kuruhuka mu mutwe wamusabye mukajyana ahantu hatuje ku mazi mukaruhukana akandi kandi nkubwira ko yambwiye ko afite ibyo yayiteganirije none se urumva najya kumuvangira muri konje se nkaho uzumva ryari ako si ko wamwandikiye ukamubwira ko umukunda nibura we yigeze akubwira ko wakoze amahano cyangwa warengereye ada wabeye nararenga nuko rero ikibazo afite ni kimwe no kuri umukoresha we ngiye kugushakira igisubizo cya nyacyo tumuhindurira akazi aza kuri wanjye ngushakira undi akandi Farida numujyana kure yanjye subwo urumva nzabahona yamba uzi ko amahoro mfite ari uko nibura mba nzi ko ndi bumubone maze nakonje yafashe ubwo sinzi ko nzayibamo ntari bumubone hafi yanjye baramukunze we Awi abantu bose baratashye mwana Imana ishimwe ku munsi wacu genze neza yego byagenze neza mama ngiye kwitegura ngende rero harya ugwahisemo kugenda n'imodoka nijoro tuyishime nta yandi mahitamo nari mfite mama sinari kubura mu gutaha inzu yawe rwose kandi uwo ngomba kwakira ku kibuga zahagera ejo saa kumi n'ebyiri byose rero ngomba kubihuza ariko mwana wanjye uwo muntu nakomeje kukubaza uwo ari we ntumbwire nigusara uzamumenya mama ntacyo kandi n'umumenya uzamukunda ndabizi ngaho rero ndeka nitegure mama None se ibyo urabitubwira tubikubajije papa ndagusabye subira mu rugo rwawe sanga umugore wawe n'abana bawe niko mvuze kandi ubu ndumiwe neza Simba mama ndavuze ngo uyu mugabo nasubira iwe kuko sinamugusigira ngo ngende n'uje rwose dore ko igize bamenye umenye ko ari umugore wanjye shatse ngo wamutware iki utera nabahonye na nyoko nitwari tuziranye nitwabanaga Nwari udusanga narabasanganye ibyo simbi hakaza urumva neza papa ariko imyaka tumaranye waramutaye niyo myinshi kurenza iyo mwabanye urumva neza nata mukamara mbabarira narakubabaje ndabizi rwose ariko ubu rwose nujaga mbese uzabaze na padiri ntacyo mubaze iminsi ngiye kumureba rwose mubwira ko nicuza ibyanjye ngo wicuza ubwo njaga rwose ko nagarukira imana urumva nagarukira umugore wanjye nkunda cyane umushimwe niko se wa mugabo ubwo urumva ari muzima ndi muzima rwose jeri wanjye muzima rwose papa Mumba nkubize imbere rwose muzabye imbazi mugore mwiza rwose nakubabaje nakuzize mu bibazo naguye mu cyaro rwose narwa kugikuramo yego yego ko nyine nanamutenda nyine urumva nta rwose ari kumwingira mva papa papa ndavuze ngo haguruka utahe ahuje wa mwana we ndavuze ngo haguruka ugende rwose winyereza mwana wasaze urabona umuntu yagenda ameze atya tubishime atagenda ko ashoboye kugera hano reka zembabwire ko ashoboye kugera hano umva yewe ndabizi narababaje ariko murabaje sibyo turabawe murabaje ndabeje ahiya
nyuma y'imyaka ingahe tubaye abawe. Sinizuyeho sinzo na. Niko. Niko papa. Wa mugore w'iki mu kugendera mu kagari nyira ntabwo abaye wawe. Mwihorere mwana wa. Ariko witonde wajurishoza mwana. None se papa. Ko mwatandukanye byemewe n'amategeko se yongeye kubaho abatara. Ariko se naguzi ko abantu imizo z'inidahorere. Komera kwibanga ry'uruku. Yego ye. Wewe bagara guhoraho bagara kumurirwa mama barinde kuva umubayo umubiri umwe ubwo ikimana yafatanije yakagira ugitanya simana yabivuze siyo mama niyo uzi n'ibindi ndakumva mwana wawe njyewe izi komedi zawe n'umugabo wawe ndazirambiwe Yega nundi urumvanga wowe njewe ndigende rwose nagiye umva mwana wa igende watumuka igende rwose igende rujye muri gahunda zawe izo nzoga nizimushira marahagurukaho ngaho ntakundi umva umbwire rwo mugore w'umunda mukana narize nayo muzari ko rwose umva ndacyatekereza ko ari nzoga zagushutse nkubi aba yatarizo ibyo rimwe bikaba ari ukuri waba utagira isoni kukubgawe uzu buryo wantaye Uzaho maze imyaka myinshi mba kubona abagira neza abanyu bakira ukaza mu rwuzuye rero byaba ari igisebo gikomeye ku muntu w'umugabo nkawe wabitinyuka nazebye umunsi muri cyaha usingitinya gusa nazebye umunsi ngusige mu burwayi nka jakundi ibyo ni byawe nta gisebo ninya cy'ugarukira imana rwose simbitinya na gaturumba urumva nkagarukira umugore wanjye twazezeranye mbabarira mbabarira Mbari unyumbi rwose nanjye ntacyo nkumva wae ninje amasezerano mateko arishwariko rero ngiyewe nawe ntituzatanuka ni burundu turumwe mugamureza urusu rwandikora ariko ma ngo ngurumize rutse ariko niko niko nyabo kaza neza cyo urumugabo wa Nyasafa ngiza amahirwe twara ajure nde mujyanahe amujyanahe kwiwanje ranga iwanje na twari Umugore wanje wisezerano ni wowe mukamurenzi na wundi ni wowe twasezeranye imbere y'Imana n'abantu duzezerana kubana karamaza niko bimeze aho ibyo maze iminsi uvuga bishyize mu bikorwa rero none mukamurenzi mbabarira uyu mugabo maze iminsi avuga ko iyi nzu ni yuzura ngo ari buzayibamo urarwirimenge ntibishoboka rero azanya matiko urarwirimenge Urarwirimenge. Kandi ndawugukira hano nyereza pa. Akarwa kawe gajuje ukuru w'ijari. Ni wabivuze se? Urashaka kubuza umugore wanyu kumba we. Kubabarira kubabarira. Murabizi. Mumvire mu rugo mwiza. Mugire vuba. Yewe. Komera kwibanga ry'urukundo ratanda. Mubitoye imanzi mugabo wanjye. Waretse kwikoza isoni n'umwe. Urashaka iki wowe? Ko niba ari inzu nziza tutananirwa kuvugura ryacu. Ariko umugore mwiza. Useneza nti. Waje tugataha kubise ko ngukunda ku bindi byose kumva koko. Sinzu meze uraje ngumvangira haje tugataha ibisibaza mwe nabyo koko mana ya ibibazo bihezi mukamurenzi jeri wanje ngo nde mwito ngo jeri wanje n'umukamurenzi mukamurenzi uwo mugabo nta gushuke rwose nawe urabije ushaka kurya akanyona gahimba amazina n'umugamba maranyigiye nako yabona hano bamena umucanga yaranungunitse atangira kuvuga ko ngo za yibamo ariko umugore ni muzima nahubwe ngo imbangira nyiraza nabikubwiye akamunana ushaka woye kushaka kunsigira irungu urajya ngo mpinde urwirungu wajaza baweze bandebe umwe bitaye imanzi mugabo wanje nabyariye ubuheta ubuheture nabucu kuzi ko ngukunda ko niyo ngutuka ubizi ko bari bitutsi by'urukundo urukundo niyo wacyamanya ko niyo wasinzi bizi neza ko ngukunda kugushaka amatigo aje tugataha kuno nantuka nangeze nzihangana nakuririmbira ariko ntungire muzi n'ikindi ngiye guhamagara ubuyobozi mbarege ko mwanterera tumwirugana gende naje natumuke Ama seleda musha. Yego, urumva ko bamaze guhura nawe cyaka kumenya bakuri. Ahubwo se ko mukanya nisatse ngasanga kagakane wanyandikiye mu zandirimbo nagasize shagigi. Amanka we. Ndiringa kashe hano kumeza n'ukuri. Umva. N'ugira ikibazo ndi bubikwambikiye nta kibazo. None se gigi, ubu noneho mbwire mama kwa kundi. Ngo ngusama.
Mwariwa utawa imugira we. Urabizi nanga kubeshya mama wanjye Gigi. Ntuhorera umubwiza ukuri. Uti mama nakubwiye ko mfite umusore dukundana none twumvikanye kazabanza kujya kunyereka iwawe. Ndabimwandikira ariko kuko ndumva mfite isoni zo kubimubwira. Umva ye kwabwiye se kutazamugera kuri wenyine. Biratandukanye sha Gigi. Kumubwira ko nzabanza guca handi hantu ndi kumwe nawe biratuma yumva ko hari ibindi nzabanza guca. Uribuka ariko kuri umukobwa mukuru bihagije ushobora gufata icyemezo icyo ari cyo cyose cy'ubuzima bwawe sama. Ndabyibuka cyane Gigi. None Gigi bye rero ngaho nyifuriza amahirwe masa. Amahirwe masa tugiye mu kizami. Nta kizami kirenze guhura na tuyishimire. Umusore utarigeze atobora ngo ambwire ngo ndagukunda kandi mukunda ku buryo nyanze nasara. Umva kurutonde hiyongereho ibindi byumwe nahundi nasara nahundi nasara ariko uremye mu biki Diana nishusho y'Imana umva nayo yishyireho nakoresha urakavuga gusa wowe uraririmba nkubwira ko mfite ubwoba erega ashobora kumbona amaso ku maso akabona hari itandukaniro. Itandukaniro rya se ko kuri mwiza kuruta uko video uko iri kugaragaza ni ikindi kandi urukundo gukunda ni rwa rukundo nyarwo abyo urukundo rurenze ureba ukose. Umva we ngiye kongera kuva ku murongo mu kanya ndinjira mu ndege nshigaje guhagarara ahantu hamwe gusa honyine ubundi nkaguruka nerekeza ku kibuga cy'iwacu aho ndi buhurira n'umusore wantwaye umutima wanjye. Umva mbese nta kindi kiri mu mutwe wawe. Amakuru menshi nyuma y'umutwe w'umuntu yahubwo ariko we Munde kurenge kure umwana wanjye. Umwana wanjye. Mama. Mama aradiza. Mama. Munze ni umwana kibere mama. Ariko se rwose mufata imina. Ndamufata nako. Ndashaka kwiyambura nta gucika dose. Nta gucika tongera kwiruka ndakwinginze rwose mina. Urabona ntamazi kunanirwa kukumaho uyu mukobwa wa rwose yandiye inzara yandumye ntiyihanganye nakurangiza. None si unkora iki koko ko ntakwemera ko umwana wanjye yoherezwa mu basazi ubu koko ndakora iki koko Uzaho namujyana bakamuvuza mina kandi narabivuze ko umwana wanjye bamuroze nkubito yanga kubyuka hano muroze rwose ntabwo ari ukujya kumuvuza amarosi kuko umutima ufite nanda nawugenda umva mina nsaba icyo ushaka cyose ariko nyiriza umwana ngize amahirwe agakira nahita amuvana inahangaha rwose ntabwo bibona ko nta kindi kibazo afite kitari uko yapfushije umwana. Muganga yaravuze ngo kuriya gushaka kwiruka ngo ahoze umwana nyine ngo nuko akana ke kavutse katuzuye kubera imiti yari yanyoye kakarira byumva ubundi kagapfa terewe yabukizwa n'umwana. Uzi kuri mu bashinyaguza imina umwana we ko twamushyinguye se urumva yamukiza ati ariko mabusha jya wumvira mu migani ngumigani se gute ariko ntabwo wumvira mu migani wa kayizi njyewe umuti mfite watuma divine abona umwana ngingi bavuga gutyo yasubiza kabiri kwiki binangwa iki
none umukobwa wawe kuva yagira ikibazo umuntu yumvamo kurusha abandi ninde ni wowe namuha umwana rero ukamu muhumvanye hese muri minani muri minani Divenuri uyu nguyu reba namutwikira kandi atangiye kumva yo nka yahita cyera uragatsindwa n'Imana wowe cyewe minani nyine wowe minani wa kimara we cyicyo ntazi cyigishumba kitagira 12 kitigeze no mu ishuri nayo ngo kiravuze none uravuze ngo ngiye ngo ndi kimara mawe uri kimara rimwe kabiri gatatu ikimara cyose kurusha umukobwa wawe okay niba byanze niba ntutse umushakira undi none wemera kuyimuta Nao narini Tanzania meyuguteli nda mwenda wazimu Ujize ngujimi na Ngumana wajenu umuzimu No umusazi mwayandi magamu Umusazi ni wega serijansaga nila wacho nazimu Kituje nuje kwa hili nga kubano na hanga Na kubulete kujendu nsikari le kurugo Mwere kichongoro Singoma kuhanga ikanje njine Mwuri turi ya gara nyayo kwa mche Nda jenje kumungana Hakusura jie unzika nyonui mnuza wawo Chimuza chao Arima kunya na mejani ya kuya hili ring Shada wacho nazimu Ungana kulira Unazimu mkoka waramutse zuba ryanjye waramutse neza musore mwiza n'ubu ntitekereza ko mumona mu nzozi waramutse Samantha umukobwa mwiza nanjye gitekereza ko mumona mu nzozi buri rero nguhobera cyane sinkuri kure nashakaga kumva kuri umuntu ko gutari umuyaga uribuka ko nje kubona nge nasheshe urumeze umubiri wose nkatangira no gutingurwa ibyo se rero nagize ngo niyo mpamvu wamfashe cyane mu mutima wanje natekerezaga ko hagiye kuza umuyaga w'ishuheri ukakujyana rwose naho nagiye rero kandi nta naho nzajya tutajyanye Samantha ushatse kuvuga iki subwo ko nta hantu nzongera kujya tutajyanye ibyo kuko nagukumburaga ntarakubona ubu nakubonye urukumbuzi rwanyica none se akazi kawe Nibatongera konje yange ngo ugere ku mezi atandatu ndangize ibisabwa ngo tujyane nzaguma inanga n'ubundi mama wanjye aranshaka muri businesses sha rero ukuntu nkunda mama wanjye sinzi ko najya ahantu kure rwose ngo ngire amahoro impamvu yatumye ngukunda niyo tuyishimye ndabizi rwose niba hari umuntu nkeneye kubona ni mama wawe Samantha mama wanjye ndamukunda cyane nuko ngo dufitanye ikibazo gikomeye nk'abantu ravuye mu rugo murakariye kuko nubwo rwose sindabyumva pe sanswe mbizi ko mama wanjye ari umuntu mwiza ariko yarakabije pe yarakabije rwose yakoze iki cyatumye murakariye atwishimye uzi kwemerera umugabo wa mutaya arwaye agashaka undi mugore akagaruka mu rugo rwe akaruzamo kuko bagira neza bamufashije bakamwubakira aba ngo mutima w'umubyeyi nyawe Sinjye uzabona mubonye ariko ntungaye kumushyigikiwe tuyishimye ndakumva nubwo ntakubwiye ngo uzakora ibintu bimbabaza ariko urugero rw'urukundo ngo ukunda runyemerera kuko babareye ibyo wankorera byose nshatse kukubwira ko mama wawe atababariye papa wawe kubera indi mpamvu niyihugo nuko ari we muntu yakunze mu buzima bwe kandi urukundo nyarwo mubababarira ku buryo nta cyaha na kimwe rutababarira Samantha None ho ndumva nabivuga. Ndabizi ko wifuje kumva mbivuga. Ariko kubera ibyabaye ku babyeyi banjye simbashe gutubura ngo mvuge. Nyamara atari uko ntagurumanaga muri njye. None amagambo uvuze unayavuga kuri batumye mva kwizima rwose. Atumye mbona ko nubwo narakaye nkumva gukunda nk'igihe hatari cyo. Ahubwo ari amaranga mutima y'ukuri. Samantha, ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda cyane twishimye. Ako ndifuza kubivuga cyane nka gufata amajwi ubimbira nka yohereza inshuti yanjye Diana. Nibyo ushaka? Ni uzi ko nahoraga nifuza kumbwira ko nkunda ntumbwire ngo nawe nuko. Nibyo ushaka? Samantha ndagukunda cyane. Hanyuma rero hari icyo nshaka kukwereka. Nicyo ushaka kumire kugiye kureba mu mufuka w'ipantaro yawe. Samantha. To. Nuru rwandiko. Urebe rwose. Tu. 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 Tu.
Samantha. Sibaruwa n'urwandiko. Kuko kundeba uko nguko. Sinza aho nahera nongera kurebana na boss wanje. Umubyeyi nubahaga cyane niwe wanyandikiye ayo magambo. Maze kuyasoma nabuze icyo musubiza. Ariko nihagararaho nkomeza akazi. Arangisha nkorera amarorerwa sama. Yirukanye. Yanyirukana. Ariko ntiyambare nabi ngwaze imbere yanjye. Umva ino rwandiko bye. Samantha. Umubyeyi namwubahaga kuma muwanjye pe. Kuva nabona urwandiko umutima wanjye wagize ucya usa n'ubirindutse. Ndamubona nkumva sinzi uko mbaye. Rekana n'abakecuru bataye umutwe twitegure tugiye menye kukwereka mama wanjye tuyishimye. Nibyo. Kukubara dutegereje. Tugende. Ariko se watuje Teddy, ntuguhangayikishijwe n'iki koko? Sinzi impamvu umutima wanjye udatuje Farida we. Niba ari imyaka myinshi ishize nabona umwana wanjye. Niba ari iki simbizi. Ndumva mpinda umushyitsi mu nda, sinzi ibyambayeho pe. Ariko rero wikwihangayikisha. Wasanga yibagiwe gushyiramo umuriro muri telefone. Cyangwa wenda akaba ari akandi kazi ka telefone kabaye. Akibagirwe kwishyiramo umuriro ate, azi neza ko afite urugendo Fari. Kandi umwana wanjye naramwinginze ngo mwoherereze umushoferi wanjye arabyanga. Nari kumubuza kujya muri konje akabanza akamuzana. Ariko agatwarwa n'umuntu nizeye neza. Ndabizi impanuka yagukuye umutima umunsi gutwara umugabo n'umwana n'inzu. Ariko rero tuza. Humura Samantha baragira hano amahoro. Ahubwo se Teddy. Karame. Ubu nzatinyura ukambwira umukobwa wanjye ko mfite umukunzi. Nanamumwereke. Ubizi neza ko muruta cyane. Ariko nakubwiye ko imyaka ari imibare Teddy. None buriya wibera hanze. Sha. Ndakeka ko ibyo ntacyo byabimubwiye pe. Impamvu mbivuze nuko yambwiye ko ashobora kumara igihe hano. Abimenye nyine. Kandi ndumva ntazashobora guhisha urukundo ufitiye uriya musore. Nubwo mbona gifite isoni. Isoni riga zizagenda zishira buhoro buhoro. Simbizi. Ariko kuva yaracecetse ni ukuvuga ko ahubwo uko wiyumva ari nako nawe yiyumva. Nukuri. Ikindi rero kimpangayikishije ni umunsi iyo nkuru yagiye no mu matwi y'umubyeyi we. Hanyuma se zajyamo kuyamaramo iki? Erega Farida urukundo nkunda tuyishimire si urwo kuryoshya gusa. Reka da. Ni urwo kumugira uwanjye burundu. Tukabana byashaka bikandikwa mu binyamakuru. Si ko nyine numvaga ari ukumukunda gusa akagukemurira ibibazo ariko nyine amaza. Oya. Uriya mwana ndamukunda bitari byo kumwicira ubuzima. Ndamukunda byo kumugira umuntu ukomeye. Kuko n'amashuri yose azashaka kwiga nzayi. Si ngo uwo mukobwa wawe arahasesekaye ahubwo. Ahubwo se zamariye. Zamariye ko adakingura vuba. Ya data we. Mama uraho. Umwana w'ukuntu usukubyibuha wawe. Ubyihora niwe mvugira ibintu. Soko wowe wareka uyu mwana nanjye akandamutsa koko Teddy. Ese umukwiye ko ataza bite? Asigaye mu modoka mama arashe. Sama. Nari ngukumbuye mwana wawe. Ariko Teddy nawe rekera aho da. Akabije. Muretse urukundo ziremereye na. Uraho Sama. Uraho. Nshwi wowe mukobwa mwiza mbega ngo urakuruka avamo igikobwa cy'igitangaza wiyambisheri. Samantha we. Usi ko wagiye ugacyo ukaruta biyo ngiyo uba we. Mbega ngo uraba mwiza Samantha we. Ese uwo mukobwa wacu ni mwiza. Umusora ni yewe ko nyeneye kumureba. Samantha we. Ariko se sheri byagenze bite ko waheza? Ndaje Samantha. Ndaje rwose. Uyu se niwe mukunzi wawe? Mama uriya niwe sheri wanjye reka aza gusuhuze. Sama uyu. Oya ndarota se. Oya. Oya uyu niwe mukunzi wawe Sama? Yego mama. Umusore nkunda n'umutima wanjye wose. Uyu nguyu? Nakunze nkimubona. N'uyu nguyu.
arabizi ko mukunda nkamukunda nkamukunda tuyishimi ndakumva samaha undi muntu nkunda kuri isi nguyu ni mama wanje tuyishimi fari nibiki kumureba gutse mutwihanganire gato turaje samaha mama urarwanye mutwihanganire ho gato turaje Manzo chunga kwa tatkumbu Farida we. Hariko sekedi. Windeva Farida we. Windeva kukonu mwanangu fata mnijo si. Hariko sekedi. Uwa sakwisita kwa zama ngwimira kukona vijirane we. Awi ama gambo nandi chiyara musaru raibuka. Ndayaza tedi, ndayaza ripina. Tata we, ergo sibjuru kuna mfiteo kwa anayo yuka. Nkakira ko ari umukwe wanjye ariko se bizagenda bite nk'umwana wanjye ntazigera amenya ko ari urwigeze kuba yewe mbega ngijurira ngwira we ayiwe tata ko se tete tuvugishije kuri no buriya wowe urumva uzabishobora koko tata we urumva utazagera ukagusha umukwe wawe mu mutego kubera urukundo amukunze uriya mwana w'umuhungu ndamukunda ariko nanone umwana wanje fari ndabizi nshuti yanjye ndabizi n'amuntu budakunda umwana niba hari imyaka namaze mbabaye niyo Samantha amaze yaranze kumvugisha sinatuma hari ikintu na kimwe cyangwa umuntu utuma haza gatotse hagati yanjye n'umwana wanjye nibyo tete nibyo rwose igihe cyose umubyeyi agira ibyo yigomwa kubera umwana we ahubwo koko hanjye hari icyo nibajije wibajije iki se fari wibajije iki cyo wigeze kwibaza niba uriya muhungu atazakuvamo tata urumva yabitinyuka Farida we waranshutse ubuse birashoboka ko namusabiye baruwa namwandikiye bayitwika basi fari niba ubwo atarayitwitse buriya wenda zayo gusubiza mfite ikidodo yawe we mana yanjye we iyi si baruwa ni urwandiko ayiwe nakose urukundo ni urwandiko muri uyu mukino ni urwandiko wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Teddy mwakinwe n'uwa Maria Cecile tuyishimire mwakinwe twagireze Variste Mukamurenzi mwakinwe na Gasibire Antoinette Minani mwakinwe na Mugiraneza Samuel Nkubito mwakinwe na Tuyishime Jadofis Nyirasafari mwakinwe na Nyirarukundo Beatrice Farida mwakinwe na Munyana Narisa Mahirwe mwakinwe na Hubukubaho Yasente Samantha mwakinwe na Mukeshimana Jeannette Diana mwakinwe na Maria Olive nawo wabakinye Divine ni Iranzi Denise umutoza wabakinye akaba ne wabafasha amajwi kana yatunganya ni mugira neza Samuel ni mugira ijoro ryiza Ikinamico.